Ko bagira ngo iki? Noneho iri vunja rirandembeje, ariko aka kantu ndagakataho bukera, ndagakata tu. Ase ubu wagakata urasika? Aya data, mbega no ntiwagira ni umutwe w'inzoka walayi. Uzi ko buri aka kantu, yega yewega yewega, mbega ivunja! No. Mwanshakiye ishoka kuko nkagacaho mana mana waremeye icyo amavunja koko mana wi harimo nk'atandatu ndake yorororororo. No. Kari kanakuze rero, kari gakuze tu, kari gakuze. No. Shyamba ko bagira ngo iki cyari ikivunja tu, cyari cyo nyacyo. Ah, sawa ewe. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Zahitera abantu baba baterura uriyo baba baterura bangirije uriyo sha ngiyo nyine abavumba ntabwo mpana no kuza yicare. Hari ngiye nkwereka urugero, ngewe hano ikintu Abavumba kinzanye. sagize barabura ehe abavumba bagira umunsi. Ndagukoma. Uragira iki? Umva nyine, nenje kukudira. Asa nyine, itonde gato, uje kurwana nanjye. Reka Ejo tubanze. nitwe twabipanga ko tuzarwana, tuzarwana. Uranindije, nje kukureba iwawe ngo turwane. Reka Nta tubanze nzoga rero dupange. mfite aka kanya. Abavumba mugira imitsi. Njyewe se ngomba ko nje kugukubita? Hanze none. Ay, buriya hari Ese ubundi wari uri gukora iki ko mbona ufite akukuma? Nari ndi kwihandura ivunja ryari rimereye nabi. Nabikubwiriye mu kabari ejo bundi. Utabimbwira se ubundi njye nawe mfite icyo gupanga nawe? Ni nyine ibyo ngibyo bijyane mu nzu utaza kubinkubita. Ariko ubundi ukeneye kurwana? Njye ndabikeneye. Ukeneye kurwana? Njye ndabikeneye. Ajya, mwamwe kuko muba muziriye ubu mwagiye kukwica, nicyo kibazo mfite. Ikibazo mfite. Iyi ntebe si kwirahirira. Buretse gato, buretse gato. Biteye Ariko neza. umva, nicyo kibazo mfite ko ngiye kukwica, ndagukubita pe, ndagukubita. Uri Ubwo kumva? ubwo twagiye, ubwo twagiye. Ni ukurwana ushaka? Ubwo Ni twagiye. ukurwana. Ubwo nyine twagiye. Mwukubite kuko mwice. Ubwo nyine twagiye. Buretse gato, uyu munsi ni kwa kangahe? Ni kuwa kane. Nuko atari ku cyumweru. None Mba nkukubise njye, nuko atari ku cyumweru mba nkukosoye. Uri kumva? Njye mba nkukosoye nuko atari ku ku cyumweru wowe. Ariko nta kibazo, no kuwa kabiri narwana. Bigeze sangahe? Bigeze sangahe aka kanya? Bigeze saa 8:30. Reka bigere saa 9 nkwere mite mwasaguza muri imyasi Ubwo imyasi. saa 9:30 zirasanga igihe narangije kwitegura. Nanjye naje kwitegura, uri kumva? Ndaguhwanya iki gihe, ndaguhwanya pe, wumve ko ndaguhwanya, uri kumva? Sha imbesire mbese. Kutari guhina, kutari guhina. Guhina gusa nagukwiye iryinyo, ubwo bwanwa nkabupfura budahari wajyana ubwo isekurume nabwo ishaje. Mwambabariye ko mwakubita umuntu, mwambabariye, mwambabariye, Umva nyine ngusaba akantu Nyine kamwe. buretse gatoya, buretse gatoya, buretse gatoya. Njye mumbabare nkosora umuntu, mumbabare nkosora umuntu, uri kumva? Kuva nyine iwe. Umva. Umva nyine ngusaba akantu kamwe. Wambabariye. Genda umbwirire ya fura yawe uzi hano itware kano kaboko, ndarwanisha akantu. Wambabariye, wambabariye kuko njye nkakwereka, wambabariye njye nkakwereka, njye nkagusandaza, ndasandaza umuntu, uri kumva? Ndasandaza umuntu, uri kumva? Utazajya ngo njye ntabwo nkubita, uri kumva? Njye ndakubitaga, uri kumva? Ndakubitaga. Ariko man, abagabo nkamwe kuko mwagiyemo. Ubwo nyine njye naje, ubwo njye naje. Nyine ba witonze, ba witonze mu ndagazo. Nyine mbanje. Muzi ko abantu bafite ibiro bikeya. Mana yo mu ijuru, tabara umugaragu wawe kuko agiye gupfira imbere yawe. Vuba njyewe. Utarapfa akaguru ndagakuramo, ahubwo ndagasiga. Umva, Ubwo nyine nanjye iryinyo naritwaye n'ijisho. Si ngikiriya kiraje, ngikiriya. Kiraje, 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 buretse, buretse. Reba, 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 Buretse, reba. mukosore, Reba. kiraje, kiraje. Reba ngikiriya kiraje. Man, suri ukuyemo, man, suri ukuyemo ijisho ryanjye, man, uzi ukuntu ryamenze, man, urikuyemo kuko, man, uzi ko urikuyemo, man, uzi ko ay, man. Ahubwo se Asi nyine ba uri witonze kundeba. Nyine ba witonze nkukosore, ba nkukosore, nkukosore. Ndakurekura se iryinyo ritaragwa? Iryinyo gusa, ubwanwa ndabupfura n'uwo musatsi nawe uracyura. Ucyura agace, uri kumva nyine, aba witonze, aba witonze. Njye ntabwo nakurekura. Njye ntabwo nakurekura. Habuze n'umuntu utabara basi ngo njye mpite nkusora imbesi basi, ahita atubarira gatatu, atubarira gatatu gacyura ingoyi, ndazicyura. Umva imboni yo none ndayikuzamo Ubwo urushinge. Nyine urushyi rwamara. Bya bindi mba navuze inshira ntacyo, ese saa ntabwo abanyarwanda saa moya nyine saa cyenda, saa moya. Buretse buramaze nakusiga, uye mfasha, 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 mfasha. Urabona, buretse buretse. Na saa 9. Buretse. Zitari mu Rwanda sha. Ariko si nyine, buretse, ariko mwamwe abakiza nimwe muba mufite ikibazo. Ijisho ni igihumyo bashizeho, bimeze bite? Tugihondagura. Nkawe wajyaga he koko? Nkawe wajyaga The motherfucking Mana, n'iyi myenda yari iyanjye, cyari cyayinyibye. Tutarayivanamo. Koze nta soni we mayo ndakumamba we. Mubi imbesire ziba zaza gukiza, njye barangije, ndababona. Mariya na Yezu we, Kristo Yezu, cyamahinda bayipfumuye gitifu we. Humura, humura, humura. Bikugendekeye bite? Reba kuntu isura bahinda bangiza Ni umwarabu bande? kandi nari umuzungu hariya. Ni bande? Umurenge Gitifu wanjye. we, mana we. Ni bande? Ni bande? Ndebe. Sigaho, sigaho, sigaho. Iyi manda, iyi manda ntabwo Sigaho. nahiye we, iyi manda. Sigaho. Iyi manda ntabwo nakogera iyi manda. Ubaye iki? Ubaye iki? Bari amabuye, bari amabuye. Bande se? Umutima ntabwo wari wajya mu gitereko wo kuvuga ibimbayeho. Bakubitaga Sigaho. igipfunsi. Tuzi umbwire, tuzi umbwire. Bakubitaga igipfunsi wagira ngo ni inkuba. Bana he? Ah, muri runo rugo harimo abavandimwe babiri barankubise we, baraponyora. Suhuza ngiye kuko nifite ubwoba. Bite mwagasire? Executive, dore ni ibi ngibi mbese. Bite byanyu? Ibintu byose nta mwari byose. Mumeze neza? Nyamara mwoka rindagira ntabwo mwamugize gutya. Reka, uyu muntu uramuzi, man? Uyu nguyu se ndamu Umutekano muke mufite, mbabwire. Yagiye aratangira ngo ni ikibazo kiremereye hano, twari turi gukina filime twari tugezeho. Ahubwo se script yo kuryoha ryo ni iyihe? Niwo guhondagura abantu. Script. Kandi twari guhera ku bantu babiri. Ubwo umukobwa kaduhonda n'umuhungu. Nyine buretse gato, buretse gato, buretse gato, ndacyarwana nawe, nawe ushaka kukwemeza. Reka ndakwemeza. Buretse manze nduka, buretse manze Manze. nduka. Waruhuka mu rugo. Waruhuka. Nyine aba witonze, manze waruhuka, ubwo nanjye kaduhuka. Uri kumva? Ubwo nyine nanjye ndaje. Buretse nyine aba witonze gato, wowe uvuze ngo ndagukosora nta Nyine nawe musatsi ujya uracyo. kuruhuka, nyine nawe ujya kuruhuka. Buretse gato nyine, Naruhuka. buretse. Ruhuka vuba. Buretse manze nafata akayaga. Mwereka abantu gutya, uretse iyi ngume muri mu rusiko. Ijisho ndongera ndiva. Ayo man, usiko man, usiko ikibuno man cyanjye kivunitse umunsi. Oh no! Koko ntabwo twe twabonye ko turaruhuka. Ibyo gufatana byari biri muri kumva. Gufatana nta birimo man. Gufatana nta birimo. Ntabwo wabonye za filime za Genda kunobagura. Nyine muri Ndakunobagura. ukuntu bimeze, kambwira ukuntu bimeze. Twe nta muntu wadufunga, reba n'igitifu araducira. Urabona umuntu wanjye utawengetse se? Ariko nyine ubwo nta kuntu, ubwo reka tuzapanga. Reka tujye mu Ejo kabari. saa 9:30, ejo uzindukireho. Reka turabanza Saa 9 tujye mu n'igice ngewe uzindukireho, ngewe nkunobagure, nkuhondagure. Zo mu gitondo? Nkuhondagure. Zo mu gitondo? Izo urashaka, zaba iz'ijoro, iza nimugoroba, iza hagati, zose. Zo ku mwaka. Nta kibazo, ariko nge umva. Ubwo nyine imyenda ejo saa 9 pe. Saa 9. Ubwo nyine ngenda giye Nta pe. kibazo. Ngenda. Nyine Sha, ubwenge ukinze. Nta kibazo nyine, wowe ejo uzinduke, ngewe nkwereke, ndakwemera, nta kibazo, uri kumva? Nta kibazo, uri kumva? Ako mana, ijisho si barikuyemo. Oh no! Gusa umugore ndamubwira ngo iki? Oh no! Shahuwe, shahuwe. Tukarenga urugo.